Nagwamira umurirusha uzanyemeze. Mbese wanyanze? Eh wanyanze akumana nagukunze. Iyo nyota meze nk'umuntu wibereye mu butayu n'ubundi nka cya gite gitewe mu butayu ariko kinyote kuzatura mu ishyamba. Niba hari n'icyo kikiri kumva Power TV show uri kumva? No. Yewe we ibazare iyo rayika ariko wayinkubise ubune ngiye kimango mara yevu nkayibonera. Ushaka kwambara neza ukaberwa, ushaka kugaragara neza muri rubanda ukaba warabuze uko wabigenza. Igisubizo ni kimwe, hamagara 0787 73 77 0 uvugane na Puzzle Designer. Ntugire ikibazo cyaho uherereye, bikugeraho mu mahoro kandi ku gihe. Yo man, bye kaza kuri Power TV show. Ndikumwe na Kimango, is Kimango hema. Wagwan bro. It's a good man. Hey, are you good man? I'm feel okay. Hey, you okay? I'm still waiting that answer for God. Hey. Yeah. Aho kanu mbe kugukindaga Kimango zari twaje kuri. Iri ni saka mbega nyabade muramuya ubundi unahuye na nyabade. Nyabade se nindi? Nyabade. Azwi n'abamuzi utamuzi ntazwi naha mu gace ntuyemo n'izina rye ntago bibaho pe kutamenya nyabade ntago bibaho waburu wino cyokora waburu mutampira winkwera karigazoke ukaburu ibirango byishe n'ubushera ukabuta nk'ikigaye wamenya ariyo ari kumwira ngo nagaki iri nihundo ihundo amahundo ihundo ni ishaka bitandukaniye ihundo ni ishaka bitandukaniye mu mivugire yumvikana komeza gore gukomeza kunsobanura ihundo ihundo nyine ni ubundi twebwe twavukishanga ariko noneho ururimi rw'umuri aka gace ntuyemo njyewe nemera filozofiye muri zone ndimo umuntu wakura kose watese kwa kura kona ntabwo ngiye namukumbura n'ubundi ntacyashona waba utaravumye rwasamiriya ngo utarasitaye ku cyayi ukambwira ngo urashana uburi igweja n'izi igweja igweja ni ya slenge n'umuntu w'idage uri kumva kuko kari agasimba ubundi igweja ni agasimba kanyindodo niko kabyara ikinyugunyugu uri kumva etu na nge ukambwira ngo ntago wigeze ugera rwasa mukambwira ngo turuka ngo igihembe utarahe utari kureba itugu bya ngo bishireho igisakuma ukanza naho ubwiza bwawe sinagukumbura nakwirengagiza cyukora ariko nka kunota kuri uwa bitenereza leta nahawe ngo warukumbuye lens man I miss the daddy of my people, Flow, Power TV show. Yeah, hey, I miss them. You miss them, man. I'm here. Yeah. I'm here for them. I have something can tell them. Let me tell you. Utari ku isi ntabwo uri umukandida w'ibiri ku isi ari kuri ku isi uri umukandida w'ibiri ku isi orijinari nicyo nababwira tu ndacyahari biremwe kandi munari no ku mutima wanjye muramba nyotewe nk'umuntu uri mu butayu ni ukuri kw'imana uwiteka niwe uzabikemura ubundi akereka mbabonye mwese icyarimwe nk'abakubita yambi naba nabaye nk'igikoroyiro nk'ababwire nyine ndabizi ko dukora interview ababire ba zamani bakakubona nk'umubire nyine wakuvugishije ukumva irishimye wenda wari ukumbuye kumubwirisha oya hoya bakoboye uri kumva barirengageza ariko nyewe ntago nabarenganye kuko mu mujyi si nko mu cyaro mu mujyi ntago ari nko amva rwose urya ibishimbo bya ahantu ibishimbo bya desa bingana iki ikiro cy'ubugari gihagaze ute subize kwa kura kose 7.5 hari mbega umushigiro ubuvunde ari amabara aba yakoze none mu biremwa none nshimira nge ndashimira manega tubana mu buzima busanzwe urukumva duhorana umunsi ku munsi ariko none tu none mu bikota amasimbi yewe we
kota basimbiwe ndamukumbuye urikomita bamwita Bakari guduro n'inkora mutima ihoraho nubundi amabara yose yaranakozwe ewe we Bakari yangize nk'igikoroyiro aneza babatarima mvuze ko nagiye kumwe na mukabare kwa Musanze ariko nabonye bari kuneka bari kuneka kwa kurabura reba nawe Musanze urikumva none nkubise ukura kona urikumva si ngombwa nero urengeye sindindo wapi nisirenga umukobwa akisanura idagi gahuru nagiye mu kabari ka Musanze urikumva none habarimo ikinyobwa bita G&B utagira ngo ni cya kindi cyanoza Sundo Avindo. Yari tunura. Nankwere bwatunura wapi. Wita ngo gute mu cyongereza ngo G. Twebwe tuita G&B bitewe n'amacupa G&B yashizemo twebwe tukata ducuranuriramo. Tunusi ubona amabara gakwemwe. Wita tunusi. Ewe we. Ni G&B. Ni G&B. Naca kuri mafia hara muri CH. Akaba batari mama. Akahita abona nabaye kajata muri za CHKane hariya n'ubundi kuruyaga kuriya kwa rura rusengero ruhari kukayira gacibwaho na moto kenshi kajya kagana mu nkambi niho twita CHK usanga abakobwa bari gukina amakarita hariya tuheta CHK wahaze wemerewe no kugarama mbye ukahita wisinzirira ukahita wigagira mbega nka kajeta ariko noneho pfisi kumufeta bita dogoji warokotse iyo CHK niwe muntu dogoji tu bamwita Shema James Shema James nyine kuyirokoka nyine ni ukuva nko kugasima kagahinda ubundi hari akuzi kubona urokotse hoteli ndumiwe mwana ukahita ubona noneho hoteli ndumiwe noneho harani no kuri hoteli hoteli ndumiwe naharenze hari no kuri kw'Imana hoteli ndumiwe ari nka transit hari ahepfo ubundi niho twita hoteli ndumiwe ni mukomero gusa ariko ni hoteli uhuriramo na benshi hari aho wagira urujya n'uruza rw'abantu zatari muri hoteli no muharara muri yena njyewe nahise hoteli ndumi abantu bajya imahama shamana we ku itariki 29 z'ukwa kane utambwira ko bakugejeje icyo gihe ampaye cyoko iriya myaka nayo iriye igihe gito ariko ni ka kanyafu k'Uwiteka ano kono banyamuye subwo urumva nabigotwa siwezi ubundi kirazira barikumva kirazira ndi mu itorero njye barambwira tujye umenya aho uva aho ujya ujye umenya aho uva aho ugeze n'aho ugana ku mumbero yawe kandi ugatsimbarara ku mahitamo yawe kuko ubuzima bwawe niwo bufite mu kiganza cyawe in the university for life icyo gihe bavuze ko ari amisemburo nk'uko mora mvumba n'ubundi naravumbishijwe ndajabirira n'ukuri kw'Imana wapi ntago ngenza aba self court wapi ngiye ngomba kubohoka nananguka n'ibiremwa bigashina ko nanangutse ariko wapi uzi indobo maze kurya fazo wagasore katirariri ngo ni karongore inkumi za farashi se kubw'indobo ngewe naje kubw'indobo udufarashi se twara gukaraba by'Imana udufarashi Imana ibyihorere nuko agahinda karongore indushe nuko uri kw'Imana ariko noneho yewe Mana we nyote w'ikiremwa kizatere ntabwo umwe kinsanga nzajya isahuranwa yewe icyo cyo niba hari n'icyo kikiri kumva Power TV show uri kumva yewe we ibazare iyo rayika ariko wayinkubise ubundi ngiye kimango marayevu nkayibonera mbye nagusahuranwa nk'umu iyo nyota meze nk'umuntu wibereye mu butayu n'ubundi nka cya gite gitewe mu butayu ariko kinyote kuzatura mu ishyamba mbye orijinari ewe ikiremwa ni ukwirebera ubundi ukanaheza ako ni slang none higezweho kuri wowe ni iyihe slang ndabizi amaslang uyahorana amashyashya murano dushya
agashyashye kuzamo cyane muri novice ikirego ndabizi ko nikavamo nagashimuse jingo wanyanze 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 umwe nushaka kunyange umwuka mumeka suwawe nubundi kironda nuko buriho kuburi kwise nubundi wa mukandida wibera kwise waboneke sutari no kuri ubu butako mbabarije nukwirebera gutyo nubundi tukireze ariko nukuri kw'Imana nari inyote birimwo bikurikira pote bisho murambi inyote wetu ahuraga imihanda uguruka nanjye ndi kuguruka wankumvira koko nza ase urwo rukumbuzi ko ntacyo kikingambye ubwiza bwawe wari waratinze kuvuza nahagaho abantu babubone yo ewe we ubwiza ntibubuze indushikuru ongera wicara nk'udufarashi ku ntuya twigira kwa kuno kuno udufarashi ku ntuya angari akomana akomana echo hariho inchinga munono ako nakubise none white nation uriko mabigorwara ngo nambaye ndi white and black ariko ndi kubona kamwe ka black nyene sotoro rebe ni nk'igisiga yisiga ko kidahejwe mu bimoteri nukuri ko uriko white nation amabara yo baba tare mpamvu nabona bahaye nagasengere kawe nko muri sama kabisa mana we abakobwa banyereka ifoto bari Miami kuki batajya bansendingira niki nanjye ngo bangire nk'igikoro yirara ngo nigire kwiryohereza musanze wayine hari isiga cyokora ya 3 n'5 n'ukuri kw'Imana n'ukwanya badura butavuga ngo ngereyo shamana we akugasaka bigira kubeda iri nihundo je nihundo boy ewe we ukunda ko menye ukunda kirya kinyobwa kiva mu gusaka ubunda magara cha mukanwa ubi ubundi bigiye mu nda bigatekana biba nangarubira ubwo guteza ariko hari ibyumira kuki umuntu agutoka ate ngo ngo karye umuriro umuriro wawe umira nago amira umuriro cha uzanye mbese ngo nese wanyanze eh wanyanze akumana nagukunze None bwiza bw'abantu bari kumbe wakiye yo nanjye narimba nyote w'ibiremwa ariko ntari bitu wogi focusinga aho uturuka aho irihondo ryanjye bamba bari iri niryo rinkiza ngo byo navumbyara kurakona amabara kanakoro ariko tu I hope one day sun will shine imbere cyane izuba rizamurikira ringerireba nago ari bu amaso areba yonyine kandi nta numwe bitabera buryo urahinga ukeza ukirya ku warumbeje ukuvura ikajata ikigega wahunitse ariko ntago ntunamuvumbye utamwiriyeho ngo abone ko wejeje mbega utamweretse ko wejeje yagukumbura mana twisekera nk'amafarashi n'ukuri kw'Imana pe akunyote w'agafarashi ibiremwa ubundi kubiremwa akazi ibyo uri kumva njyewe nkunda abari n'ukuri kw'Imana ariko ndabona tewe haraburaho imwe ngo byuzuze ikigega nkahita ncika kuvuga imaze guterwa nk'indobo zingahe haburaho imwe ngo byuzure ikigega kikata cyuzuramye ntubizera amabaradere dutonda mu murongo tujya guhigamo yo gusongesha umutsima abari danje haraburiho indobo imwe bikiba ngomba ngiye nanjye kubita nuko ita mbabwaka sinabakumbura n'ukuri mbanga wapi n'ubundi umutima uguhumuriza roho iguhumuriza roho yawe n'ubundi tu ntago wayibagirwa hari aho amaso areba ariko ewe we uzi fast rede niwe mwamikazi ubundi w'umutima wanjye tu urakumva wanciye mutero ariko nuko njya mbona njabuka nuko ari kw'Imana yambereye nk'inkweto itagira amaraso ngo crush na crush na x wap ayo masirenga nayumvije mu gahe kahise ngo ba crush na ba x wimbwira izo rezilita nizo nashaka kuzabwirwa nose ndabizi nk'umuntu ujya gutereta iyo ndobo kugira iyo gutere wakire mwawe nawe ubwo nyine ba crush nzi kavuga uti none reka meze ninjiriro cyana
Dewe ko zarya. Wapi no ibintu biba kubyuke burikumva. Nyine to urareba nkanje ntago nyankoresha ibinyabazungu nkuvuga ati ngo mfite taci kandi none nkumva barira ngo babuze umuriro urikumva. Ariko none nabireba kuri urwo ruhande akabura icyo ngiye wenda nyambona banzi za urikumva ngo kuba na chatting nabo kuri WhatsApp niki. Ariko cyukora ibyo binyabazungu ndabinyotewe. Ariko mu byukuri urikumva abadada bakunda bababesha kurusha ababwizuko ababwiza ukuri barerura ngo bagaseka gasore katirariye ni karongore inkumi kandi wabwiza ukuri ngiye wabesha ariko ntago wabesha umutima wawe nibibaho nibizigera binabaho azarima ikiremwa icyo ari cyo cyose kizarimanganyiza ariko ntago kizigera kirimanganya umutima wacyo kuko umutima nuzi ariko wowe ntago uzabesha umutima wawe I can't. Ntabwo ngiye nzabaho ndi imboye kandi ntaboshywe. Bazafunga umubiri wanjye bazawujyana. Ariko roho yanjye nibayikoreho. Iyo yakozweho rero ni kwa gushinjwa ikibi n'umutima. Ikibi n'umutima mbega akaba ari cyo umubiri wanjye ubwirwa urikumva aho ngaho nzaba mbukozi. Ariko niyo wamfunga nziza ubusa ariko roho yanjye itaboshywe. Ntabwo nzigera nicuza ase musoreho wakavumbye hera arega akanyoni katagenze nikamenye iyo bweze nubundi matunda yiko mbere udategese wabone iki ni kwagweze mba nikaraze mu biremwa byona nawe ukahita unshimuta ukatungira nk'igikoroyiro umbabarije ngiye ndi inyarwanda mani ntabwo ndi koroyiro ngiye ndi yayindi imenya witorera tu kandi kubaha nako gace originari ewe mana yesi nijiro tu muranyote ariko se umukunzi azaturuka asubwo ukunerura nkabivuga ubwo we yabyerura akabivuga indyarya zivuga zongorera azabihamirize mu maso yawe ko nkunda nanjye nibwo nzashira amakenga kuri we wapfa kugira ngo nkunda ubitsimbe uzabyigumanira nabonye hari icyana uri gutereta nubwo yego wari kwakitinga uri gukina nabonye usigaye ukina komedi kuri akuna rero wavuze ko kajata yambwiyembye akamururiza nk'umukobo akamuriza nagiye kuvumba umuceri akankubita script nyine tunkaye muvingamo ariko uriya kajata yara ewe ibintu yankore ni izina reba nawe kugira uhururiza umukobo umwemerere kuri kapo uri manager ukagenda sinzakumbura aba manager niba bateye nkuriye ni izina ry'imana kuri Instagram ngiye ngira tacu ariko uzareba amapost Njya gupostinga kandi na telefone wigirije. Nyenge ni mbiriti. Mbiriti uhagaze. Nta kinyabazungu. Ariko bara. Mana gahinda karongora indushi. Urapfusha ugahamba muri roho. Nubundi tu. Ariko iyo ukiriho uba wemerewe biri ku isi. Niyo mpamvu ntafitina. Wapi umutima wanjye ubundi ukuntu ngiwe nibera. Mubwije ukuri pe. Bari kumva guturutse mu ndiba y'umutima wanjye. Nago. Ntabwo umutima wanjye ngiye umutima wanjye n'umubiri wanjye kuko umubiri wawe nuwubwira ngo urababaye koko uzababara wari wasitara ukabona amaraso nyuma iyo ubonye ya maraso yatambu yajojobye nyine nibwo wumva bwa buribwa mukoboye uzabicunga ntabwo waba warakinnye kagomba cyangwa gukina ingoma resi ubundi akenshi wamimenyeshwaga niyo wabaga ugiye nko gukaraba waryamye mu mucaca nicayemo wewe ukahita woga mera ari kugukubita imini hano ngo amabara yose ngo akorwe ngo reba ngo ukuntu wihindanyije kuko akuruhira gufurira nyatsenga imana y'ababyeyi n'iy'abana njye orojinari usanga imana y'ababyeyi n'iy'abana y'abamama nubije uvuga ngo abamama nsenga imana y'abamama n'abana ababyeyi n'abana kuko urebye nyine icyo nshatse wenda nko kugambira nyine ni nk'uburyo imana igira urukundo imana yubakiye ku rukundo ariko reba uburyo mba nitarasiriza ku gipapa ariko hari umuja muta
aba kowe bose bambara boda boda ruko bagiye gufura bikwimamukanze ko ari abaniga ndabize twakora n'ikiganiro mani harabaniga bajya bugira nta muniga uravuga uti mani kimangwe ndagenje nkubona ku Yellow Nation ka umunsi waje kuri White Nation noneho ugute vuga uti batsi kangu hindurire ngo ushire agafunze wapi nanjye turuko nifuza kuyicenjinga nyine nifuza guhindura uko ngaragara ariko mwana ntarabone akubuze kubane nimba reba nko kuba wiciranye n'abakoboye bakakuvamo uri kumva bose bavuga ati ngo ngiye kubwira ngo shiri wanje ngo good night ugasigara urubundi ni kwa kureba iki rero ukacyitegereza naho kihigira merekeza nari bino no gira ngo ndikubwira abahungu bawe n'abaniga bawe nyine abantu bagukunda hagara abandiga gusa harimo n'abandi bagukunda basi udukubitira akavasi mukanya ndayizi twaturi hari akavasi wari ukunkubita ka Fireman na Priscilla urakibuka njyewe nyine tundisano ngira no ikibwira abaniga bawe udukubitira akavasi akavasi tunasa wapi njye ntago mera ku bami ndahera ku bami kazi ntago viva ni izina ry'Imana ase ubundi tu kukubesha ubundi byamarira iki nakubesha pe bikampira ariko ntago nabesha roho yanjye nakwirinda kukubesha nakwerurira ukondi wowe nyine kubyo nkubwira ntugire na innovation ubibonamo nyine tu nagire inyurabwenge bigaragaramo wowe ukayatuntera amanyera ariko nawe wabyumvishe ariko icyo wumvishe urakirengagije kuki wirengagiza ukuri ariko ukumva ikinyoma umva ni izina ry'Imana udaheruka tijikotoni utanyuma ariko ngewe tu imitima yababajwe ntigikira ngewe nirinda no kubwira umukobwa ngo joteme kuko haraburaho indobo imwe ubundi nkahita nuzuza ikigega ngewe nkazajya kwirebera umukunzi muri Aziya nimanukiye orojinari amabara akahita akorwa nagira naho ikironda none bibaze nk'uyo no muri Aziya indobo umwa agahinda karungura indushi cyaba cyarengeye ikigega bya danje babwira rero ikibwira ababire bawe mana noneho ibiremwa ntukibagirwe uwo wahoze uriwe kandi ukwiye kumenya uwo uriwe nicyo cy'ingenzi kuri wowe kurusha ibindi ubundi tu ufite ubuzima byose urabyemerewe tu ku babyeyi bo noneho niyambi aba ewe ba mama batubyaye bakatubindura ibyahimwa sha barakoze nyetse ngimana y'ababyeyi n'izina ego mana n'ukuri kw'imana nta kizandutira umubyeyi ako mana ega mana mukamumeka suwawe I'm still alive tu abahungu bari kumva iyo umenya aho uva ukamenya aho ugeze n'aho ushaka kujya wubaka ahazaza harambye ntago wabaho uri igweje kandi ndagira no kimangwe dukubita ga freestyle karimba kakurimo ubwo yandi ya Fireman ariko wenda itari kugufata fresh nari wangubita kandi kwa kura ko nasereka ahubwo ngature noneho ibyuke ko niki iki cyaririmbye aka kavasi ubundi ngiye ndumva ariko ngatinda gusubiza ewe hari umubebe nemera cyane bamwita Bebe Priscilla ku ndirimbo ye bita ngo nkeneye itangazo riturutse kuri wowe hari n'iyo nanyote ariko ndabaza gugu kuko kudasobanukirwa ndabaza gugu ari ahantu avuga muri randirimbo ngo ngo njye mbona bagupfusha ubusa iyo uzakwibera uwanjye nari kugutetesha we nari kugutonesha we mwa kona kona ku mwa nari kuku ngo icyakunyegerezaho byibura gahe gato nkagusogongeza ku mahundo y'urukundo bayo nyambara ari naho namenera icyakuma nkagufiringa uzabaze paci n'uburyo kunkiringa
iyo mbona ukuntu bari kugutereta ndahwera nkaburaho nkwirwa zuzu senze kugigiza ariko iyo anyemera nari kumutetesha nge mbona bagupfusha ubusa like you girl ubundi tu abari bagira imitima nk'iri ihumuriza ibiremwa bibabenguka abarimbire cyane Someone had broken never main. Imitima yababajwe ntago zigera ikira ariko urukundo kubona kunze ntago ruzigera rupfa n'ibinaba mugambe bivuge bimenwe n'umutima wanjye kuko ibyo navuga ntago biri kuri roho yanjye n'ubundi ndacyanyotewe tu Nizere kwa bila nono bari bukurebe bakavuga kuti cyo koze kiyimangwema katumuvane ku kayero ku ka White Nation yafunguye tumushire ku White Nation gafunze basi burya bari kumva uje ukora icyo utakwicuza ukwicuza niteka nabwiwe nahoraga nicara iruhande rw'abari gukina igisoro mama akambwira ati ngo vaho niki abasaza bakamungambirira bakahita bamubwira ati ngo wowe none suragiye ngo ajye kwicara mu bagore naganira n'abakuri kironda kikana batu ngiye ibyiringiro byanjye bihora kuwiteka kandi imana niniga etu mana n'umusaza mana yanjye wamaye ubuzima uzamba bere n'ukuri ku imana mbivugiye ku ruhame rw'abakunzi urukumva wenda tubona sho nibyo babona ariko noneho tu Brother boy, Imana izajya imundeberera icyoroshye kandi tu nge nizeye ko nge nzacakirana nawe uri kumva bitari mu ijuru kandi tuzahura mu isi nge bundi niko tuzakutana kiremwa cyiza ubundi beza baragenda abandi tukababura uri kumva abagiye iwacu twe wahatwese tu wachi wirengagize nimba waterwa n'umutima wawe kubwibyo ubona ariko ibyiringiro mbihuza kuwiteka sinzi niba nabakurikira Port Visho ariko baba babibona imana niyo nkuru kimongwe kadusoreza hano bro wakoze kutuganiza menye ndabizera kuvanya rutarashaka kuva niki ariko ntaribi nizere ko nikindi gihe tuzakina tuzakubona kimongwe ngiyewe tu abakunzi ba Power TV show na abakunzi banje ase ubundi ni gute wewe uba mu buvumo ukaba bize Miss Wes ikironda nukuburiho kuko iyo uriho uburi umukandida w'ibiri kwiza original ariko kubaho nago rukubuho ubayeho gutyo gusa kubaho nuko baho ubayeho wishimye tu wishimye ubundi ubuzima bugakomeza bukamuvinga birababaje ubusu wagenda ubwira icyo witeka mwa yaraguhaye ubuzima ariko ukaba warabaye huganye uhururira wapi kibongwe yo izuba rizakuresira bro mora negereje icyo gitondo kandi ntago nge nzasiba kuye birabaye mbona umwijima nkabona n'umucyo ubundi ni gute ubundi wapi kibagwe wakoze cyane boniga I got you, man. The Power TV show. And you are going to subscribe to me. Kimangwe, OG, Ojibaya. Stranger Regent, man. Stranger? A Regent. Yeah, man. Stranger Regent, nigga. Yeah, man. The puzzle designer. And you are going to subscribe to the Power TV show. God bless.